tumukomojeho yitwa Rodri. Amakuru aramutse muri iki gitondo nuko yamaze kwemererwa gufata indege imuvana i Manchester. Rodri akerekeza i Barcelona kajya kurangizanya ni ekipe cyane ko bitegerejwe ko uyu munsi aza gukora isuzuma ry'ubuzima hanyuma agatashyira umukono ku masezerano y'imyaka 4 kuzagera muri 2030 akinira ikipe ya FC Barcelona. Bivuze ngo ntibikiri inkuru kuko ibijyanye no kumvikana ku mafaranga byamaze kurangira. Nibyo cyabayeho nuko ikipe ya Manchester City yatanze ibyo bita green right cyangwa se uburenganzira ko Rodri mu by'ukuri yavugana FC Barcelona. Icyo baza kuvugana ni personal terms cyangwa se iby'umukinnyi agomba kuzahabwa muri FC Barcelona, ariko noneho kijyanye n'ibiganiro hagati y'amakipe yombi yaba Barca ndetse n'ikipe ya Manchester City byamaze kurangira rwose. Bumvikanye amafaranga agomba gutangwaho miliyoni 65 z'amayero. Mu by'ukuri baravuga bati rero Rodri yubashye ibijyanye n'ibiri mu masezerano ye kuko kuwa gatanu twara tuvuga ko yafashe indege ava mu ruhuko ntiyajya i Barcelona ahubwo ajya mu mujyi wa Manchester kugira ngo n'ubundi ajya kurangizanya na Manchester City cyangwa se bamuhubwa uburenganzira rero yabuhawe. Ubu tuvugana rwose amasaha ari imbere araza gutangazwa umukinnyi wa FC Barcelona kugira ngo asinye amasezerano yifuzaga n'ubundi kuguma muri Manchester City. Yabibonaga neza ko projet ya Pep Guardiola ugiye itagihari agahitamo rero kujya n'ubundi iwabo mu gihugu cya Espagne muri Barca. Kipe yakuza kuna mu by'ukuri kuba ubwe muri we yifuzaga kuba yakina Barca bitumye boroherwa cyane no kumubona. Akaba ari umukinnyi uzanye icyo kintu cyo kuba ari umukinnyi mukuru umaze kwikora igikombe cy'isi akanaba umukinnyi mwiza mu gikombe cy'isi. Abaye abakinnyi barindwi ubu batwaye igikombe cy'isi bakina muri Barcelona. Ubwo ni barindwi ubu nyine squad igiye kuzura abakinnyi barindwi bari mu gikombe cy'isi batwaye igikombe cy'isi hamwe na Espagne bakina muri FC Barcelona. Ubwo nyine ba Gavi ba Dani Olmo ba Eric Garcia ba Pedri ba Kubarsi. Ubwo urumva ko ari ikipe nziza rero. Ariko kubera ko Barca yari gifite n'ubundi abakinnyi bakiri bato benshi ubona ko bataraba experience cyane, kubona Rodri noneho aje kuba nk'umukinnyi mukuru wo kubayobora. Kumubona kuri gatandatu ubumva bagize ibibazo bya ba Frenkie de Jong bagiye bavunika cyane n'abandi bakinnyi mu kibuga hagati batagiye babonekera igihe, ariko Rodri rwose ku myaka ya 31 agiye kuba saison nziza na 30 urumva agiye kuba saison nziza nk'eshatu byibura abafasha ni ikipe ya Barca amasezerano y'imyaka 4 urumva hari saison eshatu nziza agomba kuba nziza gwende ya nyuma kabasa n'uri gusaza mu gihe cy'igikombe cy'isi. Wenda sinzi niba ari gogaza kudutizaho n'iminota mike cyane kwa rutuntu kugira ngo imibare mike itanu ntagiri burenge rwose. Nabizi abantu bakeneye ko tuza mu Rwanda. Ijambo rimwe rikomeye cyane tuza kwitsaho muri ako kanya turaganira kuri Rodri nk'umuntu washoboye kovakaminga ibintu bikomeye muri kariyeri abakinnyi benshi badashobora kovakaminga cyangwa se wasimbutse ibintu byinshi byari kurangiza kariyeri ye. Uyu munsi wa none ibyo nibyo byamushepinze kuba Rodri tubona. Turagaruka gato kuri kariyeri ye tugire ibintu duha abantu birimo umuntu kuzavamo uyu muntu nyine abandi bashobora kuvuga ngo n'umuyobozi n'umurida mu kibuga n'umukinnyi ufite uko yitwara abakoze kuri kariyeri kugira ngo tumone uko ameze uyu munsi wa none agenda ashimira. Icyakabiri turagaruka kuri personality ya Rodri itangaje cyane ku buryo na n'ubu ngubu abantu barakibaza uburyo Rodri no mu rugo ari umuntu uriroyo. Umuntu bakundanaga ari muri Espagne yari medical doctor witwa Laura, yari umunyeshuri icyo gihe niwe waje kumubera umugore. Nta bya bintu ngo nabaye umustar ngo arahinduranya umugore ngo aragira ate ngo arahindura abakobwa bino byaba Enzo ba divorce afite imyaka 23. Ikindi kintu cya gatatu gikomeye cyane nubwo buryo ngo abatoza bose batoje Rodri bamushimira ikintu kimwe. Buriya ariko gara abakinnyi utoza bajyana ibitekerezo byawe bakajyana n'ibyabo mu kibuga. Rodri rero ngo ikintu gikomeye ajyana icyo nakwita nk'imbata y'ibitekerezo byose by'ikipe mu kibuga. Ni nk'umuntu ujyana umushinga w'icyo umutoza ashaka agakina ibyo wamutegetse ariko agakomanda n'abandi. We coach yavuze ko dukina gutya turaje tubarambure mu minota 5. Twinjira amakuru wagezweho hamwe na Dosi. Twe turagaruka mu kanya gato mu isaha 2 y'uruga rw'imikino. Birimo umuntu witwa Rodri uburyo yova kaminga cyangwa se ukuntu yikura mu bibazo mu buryo bworoshye na personality yiwe wo imugira we igihe nyine ari muri ibyo bibazo ndetse no mu kibuga n'imyitwarire ye muri rusange. Gato cyane Rodri ikintu abantu bagomba kubanza kwakira kuri uyu mukinnyi ku myaka 30 Rodri yatwaye ibintu byose umukinnyi ashobora gutwara.
kantu tujya tuvuga abafaransa bavuga ngo iratuganye iraganye tu sauf rien cyangwa se iratuganye yatwaye byose ku rwego rw'uko afite na Ballon d'Or ku giti cye. ushaka kuba ati ibyo bintu nsanzwe mbizi, ariko ni abakinnyi bake bari decorated kuri buri kintu cyose individually ndetse no mu buryo bwo guhabwa ibyo ashobora kubona collectively, kubona ibintu byose nk'umukinnyi ku giti cye byo kugasongera emuze byose. Simamuze ngo atwaye wenda igihembo cyo watsinze ibitego byinshi, turavuga muri position ye. Niyo mpamvu nta gushidikanya ko hari deba ivuga ngo ariko se nimero 6 mwiza waba barabayeho kurusha abandi. Abenshi bagaruka kuri Busquets, abandi bakagaruka ku bakinnyi bakinnye mbere, bagaruka ba Makelele n'abandi, ariko baravuga ati kuki afite umwihariko kuba yaratwaye byose akaba byihariye bo batarabigezeho, ubwo bahita bongeraho nka Ballon d'Or batagira bamwe. Uyu mukinnyi umva rero ikikwereka ko ari umukinnyi wubashywe cyane Rigoga, abantu bafata nk'umukinnyi mu by'ukuri wageze ku bintu bikomeye cyane. Uyu musore igihe turi kumubona afite uyu mubiri, Rodri afite imyaka 16, ikipe yamureze yaramurekuye imurekura imuhora ko ngo babonaga afite ikibazo cyo kuba ari muto cyane, ngo he was too small, ko byavugaga yuko ngo biragoye ko ashobora kuzaba umukinnyi wo gukina ku rwego ruri professionnel, muto mu biro apana imyaka. Ikintu rero cyaje gutungura abantu nuko yaje, urumva uburebure bwo Kamemo aba yarabufite, ntabwo yaba yarayise amera nk'igiti gishibutse, ariko akaba atafite umubiri muto cyane wa muntu wari muremure cyane ko kananutse cyane. Ati mu ntago ashaka kuzaba umukinnyi w'umupira w'amaguru, aza kugenda ubwo nyine akora ku mubiri we. 2015 atwara igikombe cy'abatangiye imyaka 19 ari kumwe na Spain y'abato. Icyo gihe ubwo yari ari kumwe n'ubundi na bamwe mu bakinnyi bakina n'ubu barimo Merino, barimo Unai Simon ukina muri iyi kipe ya Sociedad. Hanyuma nyuma yuko yari amaze kugaragaza urwego rwiza, Atletico Madrid iramuzana. Agera muri Atletico Madrid avuga yuko Villarreal yari yaramureze, yari yaramwigishije ikintu kimwe, kuba mwiza afite umupira ku kirenge. Twihuta Iberi yaravuze ngo when I was at Villarreal I was very good with the ball at my feet. Ati igihe nandi muri Villarreal nari mwiza cyane igihe nabaga mfite umupira, but I was a bit soft. Atariko muri nge nari noroshye mo gake. Umva rero icyo umutoza Diego Simeone yamukoreye amaze kumwakira, ngo yaramubwiye ngo kugira ngo uzabe defensive midfielder ukomeye ku isi, ngo yaramubwiye ngo you have to learn what it means to be the bad guy. Ati ugomba kwiruka kugira ngo ube uri umukinnyi uteye ubwoba mu kibuga, a bit of a bad guy nkuko bivuze, kugira amakano ko kuri umukinnyi ukarishye. Wenda nitwumva bad batuma ko ari bad mu bundi buryo, ko umukinnyi nyine utoroshye ibintu, ngo sinakandagira umuntu, sinajya muri duel, kuba aggressive nyine, kuba wa mukinnyi nyine mu kibuga umuntu avuga ngo nimora na Rodri ewana nago biza koro. Icyo kintu yagikozeho aramufasha cyane. Rodri rero akubwira yuko ageze kuri Pep Guardiola, aravuga ngo ikintu Guardiola yaramwigishije ari nacyo kintu cyageze Rodri umukinnyi w'igitangaza ku isi. Berara rya jambo twagiye tuvuga ukuntu yajyaga mwita ngo ni lighthouse, cyangwa se ameze nkaho ngo ari we yikoreza ibintu bijyanye n'ikipe ye byose muri rusange.